navuga ni kuri mama nuko ikintu yari arimo gusaba Imana arambwira ati mwana wanjye unsengera umbwirira Imana inyemurira ikibazo mfite nuko uyu munsi cyakemutse nabwo ndigwereza Imana icyubahiro kandi nawe yambwiye ati Imana yawukorera uyimbwirire ngo yakoze. Hari umubyeyi nari nabwiye ngo Imana imuhaye itanze ubwenge ku bana. Ejo bundi yamamagaye ari gushima arimo kumbwira ngo umwana we yazanye amanota atarasanganywe atakekaga, arambwira ati mpa Imana icyubahiro nawe yimpera icyubahiro. Amen. Yego. Mana ntabwo ujubeshya iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujubeshya Mana narabibonye iyo usezeranye urasohoza ntabwo ujubeshya ntabwo usezeranye umuntu inka ngumuhihene cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuhigari ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu kandi wowe Mana yanjye wuzuye ubuntu ntabwo usezeranye umuntu inka ngumuhihene. Yes, reka mbasuhuze abakunzi ba Concord TV show aho mere hose mu Rwanda mu ntara enye ndetse no mu mujyi wa Kigali. Abari mu mahanga mwumva ikinyarwanda ndabasuje Imana amahoro nibane namwe kandi bahe umugisha nk'ibisanzwe ndatuma Imana Concord kafata umwanya gushimire we wakanze subscribe ukadushyigikira tukatuka umuryango mugari. Nawe ugiye kubona iki kiganiro ari ubwa mbere ukayikanda nukuri ngusabiye umugisha nk'ibisanzwe ndi kumwe n'umukozi w'Imana Mukanoheri Joseline mama Sandrine niwe turi kumwe uganga Imana itunyuzemo ibyo tugiye kubagezaho. Vugira ngo amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yego nohe senga. Yego. Mwami Yesu turagushimye turaguhimbashe urera urakiranuka ushoboye byose uri umukozi w'umuhanga mu isi no mu ijuru nawe uhangwe nawe izina ryawe nirishimwe Yesu. Turagushimiye ko wabanye mu ruhande rwacu wabanye natwe Yesu utugota imbere n'inyuma mu mpande zose uratugota izina ryawe rihabwe icyubahiro data wadutambukije aho tutabasha gutambuka ndetse twaricaye birakunda tugiye birakunda tuvuze birakunda izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nongeye kugushima ko n'uyu munsi wemeye ko nicara Mwami bigakunda wemeye ko mvuga Yesu birakunda wemeye ko ngenda birakunda izina ryawe nirihabwe icyubahiro data. Ngushimiye yuko ingingo zose nzifite ari nzima izina ryawe nirishimwe. Nyamerera aka kanya uzubane natwe mu izina rya Yesu uzudukoresha iby'ubutware tuvuge tubwirijwe nawe imbaraga zawe zitugote igitinyiro cyawe kitugote mu izina rya Yesu rifite imbaraga. Ibyo turi buvugira aha hantu bibi byo guhaza imitima ya benshi ndetse imitima myinshi yururuka Uwiteka Nyiringabo ndetse imitima myinshi ibyari biziritse uwo mutima biziturwe mu izina rya Yesu kubera kuri Imana ishoboye byose. Icyo duheje ni Satani n'abadayimoni turirukana imyuka mibi twirukanye imbaraga z'abadayimoni twirukanye imbaraga z'abakonikoni twirukanye imbaraga z'abarangi mu izina rya Yesu. Zo mbaraga zose turazirukanye mu izina rya Yesu. Aka kanya bitavuga Imana ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo ahubwo mamagaye imbaraga z'ijuru mamagaye ubutabazi bw'ijuru ngaribwo bwuruka kubana natwe. Hagarara kuri inyuma ya mikoro nanjye uri imbere ya mikoro ubane nanjye utuzenguruke amaraso atuboneze kandara abari buze kudukurikira nabo Yesu mbasabiye umugisha ndetse mbasabiye kwakira ijambo ryawe neza mu izina rya Yesu Kristo. Reka ubagereho ndetse ubahumurize witwa Imana kubera kuri Imana. Ngaho ganza utegeke mbigusabye mbyize mu izina rya Yesu.
Yesu amen. Amen. Yego, uza akantu nkuyemo. Yego. Ntabwo nzongera gusenga turi mu kiganiro, nzajya mbwira abakozi b'Imana bari mwe musenga. Kubera iki? Nyine nge nasenze. Yego. Tugeze hagati tubaza kwa nk'iminota 5 nsanga mikoro yawe irafunze. Twongera dusubiramo. Ni ikibazo gikomeye cyane. Maze isengesho ryanjye ryumviswe. Ya ntabwo uba mikoro yari ifunze. Ntabwo ari cyo cyatuma mvuga ko ritumvishwe. Rishobora kuba ryumviswe. Yego. None se ubwo yo ryumva wayi kuyifungura. Ariko ahubwo ni ikimenyetso ko Imana yanyumvise. Kuko namaze gusenga nyuma tuganiye nk'iminota 3 ndebye mbona mikoro yawe irafunze. None ubwo Imana yabaye itanyumvise twaye gukomeza tukavuga kandi ifunze. Nawe ibaze ko umva kaka. Ibaze ko Mwuka Wera kumanukiye ukavuga atariko haleluya ukagira amacenga yo kuvuga ati mbese y'imikoro irafunguye cyangwa irafunze. Yego. Cyo ni igitangaza gikomeye. Bivuze ngo Imana yagize ute yakumvisha. Iyi itakumva twari gukomeza kuvuga ikiganiro kigasozwa neza tukabimenya byarangiye. Ariko kubera ko nyine Imana yakumvisha niyo mpamvu bigaruriye hafi. Nzajya nkomeza nsenge none. Yego. Imbaraga n'amavuta. Yego bakunzi ba Concord TV show, wowe ufite ubukwe ukaba ukeneye abantu bo kugutekera, wowe ufite anniversary ukaba ufite graduation wakoresheje ukaba ukeneye ufite abantu barenze 10 cyangwa benshi utashobora kubatekera, reka nkurangire company imwe yagutekera ibiryo byawe, ababiriye bakavuga bati nyabuna turangira company yagutekeye. Niyihe? Nta yindi ni Bora Cooking Company, ikorera i Musanze niho icyicaro kiri, ariko mu ntara mu mujyi wa Kigali no hanze rwose bajyayo bagatekera abantu. Niba ubakeneye wabahamagara kuri 0788202794. Ndasubiramo ni 0788202794 rwose bakagutekera ibiryo byawe bikava mu gikoni bikagera kuri buffet uko byakabaye ntabyo banusuyeho. Yego, kandi iyo ubabwiye yuko nimero wayikuye kuri Concord TV show barakugabanyiriza. Yego, nawe ushobora kuba ushaka kwifotoza bya bindi bita gushutinga amafoto yo gushyira kuri anniversary, kugira ute gukora cadre, kuba wamanika mu rugo, kuba wakwandikisha amazina ku myambaro n'ibindi byinshi, wagana Sawa Image Studio. Ni studio ikorera mu karere ka Musanze. Yego, ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788445624. Nabo nugerayo ukababwira ko amakuru yamenye ku Concord TV show bazakugabanyiriza. Yego, Joseline Karani nyizi company ukumviye uzagana riyi. Urumva zose ni nkaho zihuje kandi ibintu byose birunganirana. Bamwe barateka abandi bagafotora. Nukuvuga ngo ikirori cyose waba ufite harimo rya yego no gufotora. Yego. Ubwo rero bose ngewe ngize ikirori nabatumira. Uko byose nuko Bora Cooking Company kagutekera, Sawa Image Studio igafotora. Yego, birajyanye pe. Ubwo tuzazana nindi yashaka amatente n'ibiki kabisa niko bimeze. Eko Bora Cooking Company n'undi unayihamagaye n'ibyo by'amatente yagufasha, imyenda y'abageni, byose nta kibazo rwose. Yego, umurimo w'Imana umeze neza cyane. Yego, ukumva urimo rwose ongeye kubwanje kuko Imana ni injyanama. Sibyo? Njewe mvuze ngo mbamo cyangwa ndimo naba ndi kwirarira, ariko Imana yonyine yo mu gihugu cyo mwijuru ni inshiramo. Yego, nawe ukumva urimo, nanje nkumva ndimo. None ubu ndi kukubaza urimo ntabwo urimo. Imana yanshizemo. Gumamo rero. Haleluya. Amen.
nta telefone yo kuguhamagara y'amashimwe? Telefone zaramamagaye. Icya mbere navuga nuko hari umubyeyi nari nabwiye ngo Imana imuhaye itanze ubwenge ku bana. Ejo bundi yamamagaye ari gushima, arimo kumbwira ngo umwana we yazanye amanota atarasanganywe atakekaga. Arambwira ati mpa Imana icyubahiro nawe yimpera icyubahiro. Amen. Yego. Ntibari nundi vugira. Imana yacu itunzwe n'amashimwe, sibyo? Kandi burya iyo umuntu aguhaye ukamubwira turakoze, arakongera. Ikindi navuga ni kuri mama, nuko ikintu yari arimo gusaba Imana, arambwira ati mwana wanjye unsengera umbwirire Imana inyemurire ikibazo mfite. Nuko uyu munsi cyakemutse nabwo ndigwereza Imana icyubahiro, kandi nawe yambwiye ati Imana yawukorera uyimbwirire ngo yakoze. Haleluya. Nayo mashimwe urutangiye gupfukirana. Ega hano bari ku gatuti, ubundi mu minsi mike nziyita pasiteri. Princess. Oya nako nuvango Concordia TV show n'urusengero. Yego. Nuvango umutumirwa mba nazanye ni kwa kundi pastor ufite urusengero avuga ati uyu munsi arabwiriza runaka. Yego. Nanjye bona gutekerejeho. Bamuzanyana mu rusengero kwaje. Akuzika nibyo rwose. Nuvango urusengero rwanjye rumaze kugira abayoboke 8,600. 8,665 kumva atari abantu benshi. N'abantu benshi. Nuvango RGB saba abantu 2,000 baba bagusinyiye kugira ngo wemererwe gushinga itorero. None ngiye mfite 8,000 baro banshireho imikono rwose no muri RGB itorero ryakwemerwa. Niyo mpamvu ro mu itorero tugomba gushyiraho umwanya wo gushima Imana, tukareba abantu bitanga Imana akoreye bitangaza, ubundi tugafatanya kugira ute kuyishima. Yego. Nukuri kw'Imana. Nicyo kintu giheruka kukubabaza mu iminsi? Ikintu giheruka kumbabaza? Ikintu kiri kumbabaza mu iyi minsi nuko abantu bo mu abanyamasengesho bisanzwe nuko badashaka kwibika ijambo rya nyiri ijambo. Nicyo kintu kiri kumbabaza mu iyi minsi. Bari kwibika iki se kandi? Ntabwo bashaka kwibika ijambo rya nyiri ijambo. Yego. Icyo bari kwibikaho cyambere nuko bashaka ko Imana ibagirira neza, ariko ijambo rya nyiri ijambo ntaryo bakeneye. Nicyo kintu kiri kumbabaza mu iyi minsi. Birababaje. Yego. Birababaje kabisa ukumva yuko wakwibika ibindi ariko ijambo rya nyiri ijambo nturihe agaciro. Nicyo kintu kiri kumbabaza. Ijambo rya nyiri ijambo watuzaniye ryanditsehe ngo turi. Ijambo rya nyiri ijambo nabandikiye riri mu Migani. Riri Mugani ibice 15 ku murongo wa 29. Amagambo yo mu Migani abakakaye kanumve. Amagambo yo mu Migani ndayatinya. Mu Migani ibice 10. Mu Migani ibice 15 turahera ku murongo wa 29 dusoreze ku murongo wa 30. Yego. Kadusome mu izina rya Yesu. Amen. Ijambo riratubwiye ngo Uwiteka abakure y'inkozi z'ibibi, ariko yumva gusaba k'umukiranutsi. 30. Amaso akeye anezeza umutima, kandi inkuru nziza zikomeza intege. Haleluya. Amen. Kadusubiremo. Yego. Ijambo riratubwiye ngo mu Migani 15 ku murongo wa 29 kugeza ku wa 30. Riratubwiye ngo Uwiteka abakure y'inkozi z'ibibi, ariko yumva gusaba k'umukiranutsi. Amaso akeye anezeza umutima, kandi inkuru nziza zikomeza intege. Haleluya. Yesu ahabwa icyubahiro kandi Uwiteka atugirire neza. Nukuvuga ngo njyewe ndi gukomeza kugendera ku ijambo rya nyiri ijambo, kandi ndi gukomeza kugendera ku ntego ivuga ngo kumvira Uwiteka. Haleluya. Niyo mpamvu iri jambo riri kutubwira, riri kumbwira nawe rikakubwira. Haleluya. Ntabwo riri kubwira wowe gusa, ahubwo twese riradukeneye. Haleluya. Nukuvuga ngo Uwiteka aba
nuba uri umujura Imana izakuba kure, ariko numenya ko ibyo byose ubirimo ukagarukira Uwiteka ukamenya kubarara ugasaba imbabazi, Uwiteka nawe azakumva. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Ngariko yumva gusaba k'umukiranutsi. Haleluya. Ndagira ngo ngutangarize, niba uyu munsi uri kumvira Uwiteka, uyu munsi aje kumva gusaba kwawe. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe nihabwe icyubahiro. Amen. Nasomye ijambo rirambwira n'ubundi mu migani hafi aha, rirambwira ngo abanyabyaha ngo yabategekeye umunsi w'amakuba. Haleluya. Ni ukuvuga ngo niwumvira Uwiteka, niba uzi ko wumvira Uwiteka uzategeka bikunde, niba uzi kuyubaha uzasaba iguhereze, niba uzi kuyubaha uzakomanga igukingurire. Haleluya. Haleluya. Kubera ko wagize ute? Wumviye Uwiteka. Imana ishimwe. Amen. Irangije riratubwira ngo amaso akeye anezeza umutima, ngo kandi inkuru nziza zikomeza intege. Haleluya. Amen. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi Yesu aguye guca mu maso. Haleluya. Yesu agukorera ikintu kiragutera guca mu maso, cyarangiza kigakomeza izo ntege zawe zisukumye. Haleluya. Ni wubaha Uwiteka, Imana izakugirira neza, ariko nuba mu byaha Uwiteka azakwirengagiza. Haleluya. Nabwira ijambo ari njye riri kubwira gusa. Niba uzi kuri inkozi y'ibibi, ukaba uzi kuri umujura, ukaba uzi kuri umugambanyi, ukaba uzi kuri umwicanyi, ukaba uzi ko haleluya uri indyarya, ukaba uzi kuri umubeshi. Haleluya. Ayo makuba ni wowe wagize ute? Aziye. Kuko navuze ngo ijambo ryaratubwiye ngo abanyabyango yabategekeye umunsi w'amakuba. Ni ukuvuga ngo rindira gato, ariko numenya kuri umunyabyaha ukamenya kubarara, Yesu azakugirira neza. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu uzamutabaza gutabare. Nugera mu burwayi Uwiteka uzamutabaza kutabare. Nugera mu makuba uzamwihamagarira umubwire ngo Yesu ndagukeneye. Haleluya. Amen. Ese mw'iyi minsi ingingo ufite yo kukurengera ni iyihe? Uyu munsi ni iyihe ngingo ufite yo kukurengera? Haleluya. Ariko suzuma nk'uko ijambo ryabitubwiye ngo abanyabyaha yabategekeye umunsi w'amakuba. Suzuma uyu munsi utabuhagaze mu munsi w'amakuba, ari wowe uwo munsi wawihamagariye. Suzuma neza udasanga ikibazo urimo ari ukubera amakuba Uwiteka yagutegekeye, kubera ibyaha byawe, kubera ubugome bwawe. Ariko ibyo byose Imana irabirambiwe, kandi Imana ntabwo izahora irushwa ivuga ngo mwihane. Ntabwo izongera kubingingira kwihana, kubera ko kwihana ni inyungu zawe. Haleluya. Amen. Mugabo yagiye nta bwenge, agenda nta rwandiko. Ese wibwira ku rwo rwandiko uwo mugabo yagiye adafite ari uruhe rwandiko? Haleluya. Byashoboka ku rwandiko niwihana neza ukamaramaza, urwo rwandiko uzaba urufite. Haleluya. Ruzakunyuza ku mupaka. Haleluya. Ariko niwanga kumva ngo ukagoma, ngo inkota y'Uwiteka izagira ute? Izakurya. Haleluya. Icy'ingenzi ni uko wakumva Imana. Niba uri umusambanyi, Yesu akunda bihana, Yesu akunda baza bamusanga. Yesu yiteguye kugira ute? Kukubabarira. Haleluya. Isuzume udasanga umunsi urimo ari uw'amakuba, kuko niko ijambo ryavuze. Haleluya. Ariko Uwiteka gukorera ikintu, ntabwo ndi kubwira abanyabyaha, ahubwo ndi kubwira abakiranutsi. Wowe Uwiteka gukorera ikintu kiratuma mu
maso yawe haca. Haleluya. Amen. Kigakomeza intege zawe. Imana ishimwe. Bakristo banyamasengesho, ni mube maso mwibike ijambo rya nyiri ijambo, kubera ko ngewe umuntu utari gukunda ijambo uyu munsi ntabwo ndi kugendana nawe, nta nubwo ndi kumwe nawe, kubera ko ijambo ni ijambo rinkomeza, ndi mu burwayi rirankomeza. Haleluya. Amen. Nabwe ngo umunsi umwe nigeze kurwara, mbumbuye Bibiliya, mbumbura ira jambo Imana yongerera Hezekiya imyaka yo kubaho. Haleluya. Ibyo byatumye nkomera, numva ko nanjye Imana inyongera iyo myaka. Ariko se niba nta jambo uri kwibikaho, uri kugana he wa mukirisitu? Haleluya. Niba nta jambo uri kwibika, uri kugana he? Uri kugana he? Yesu yanesheje ijambo, uri kugana he? Haleluya. Niki kizakwambutsa? Niki kiragukura mwayo makuba? Haleluya. Bwoko bw'Imana mwisuzume, nje umuntu utari kumva ijambo rya nyiri ijambo ntabwo ndi kumwe nawe, nta nubwo ngo turi kugendana, kubera ko ijambo ni umutsima utera imbaraga, ijambo ni ijambo ritavangiwe, uwariteze amatwi wese riramuhumuriza, ndetse bigatuma agira ikizere ku Uwiteka ashoboye byose. Ariko abantu bari muri nza yaravuze, nkunda kuvuga ngo ufite amasezerano menshi Imana yakubwiye, aho ugeze ntabwo ukiriho kuvuga ngo nshaka guhanurirwa, ahubwo abwira Imana, uyibaze impamvu bitari gusora. Nusanga ikibazo kiri kuri wowe, ubara rubwira Imana ati Imana mbabarira, nararangaye, narayobye, none ndayamanitse, nsabye imbabazi. Uwo munsi Imana izakubabarira, nirangiza itangire kugwa kuri ya migisha yagusezeranyije. None uracyari muri Mana ndashaka kumbwira, hanura. Baraguhanurira ibiki n'ibyo umaranye imyaka 30 bitaraso? Niba ugitegereje ngo baguhanurire, uzarinda upfa na bya bindi bakubwiye bitarasora, kubera ko ufite uburangazi, kubera ko ufite ubujiji muri wowe, kubera ko utari kuba maso. Ariko niba ushaka kugirirwa neza, itondera iby'uyu mugabo, kubera ko iby'uyu mugabo ntabwo ari ugupfa kubibona. Mwakira neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Yego. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Uwiteka abakure y'inkozi z'ibibi, ariko yumva gusaba k'umukiranutsi. Amaso ake yanezeza umutima, kandi inkuru nziza zikomeza intege. Amen. Amen. Reka dusoze utanga nimero uwumva yifuza yuko mwazafatanya gusenga zaguhamagare, ubundi dusoreze n'isengesho. Imana ikomeze kubana natwe. Nimero ni 078 666 456 89. Mana yacu turagushimye kubwa ijambo ryawe, iri jambo ryawe ryururutse benshi, iri jambo ryawe rihindure benshi, iri jambo ryawe ryongere risenye ririture mu izina rya Yesu, ryongere ryubake. Ari ibikenewe kubakika, ndetse hari ibikenewe gusenywa, kubera ko nta mumaro bifite, ariko hari n'ibikeneye kubakwa. Ibyo ngibyo byubake, ibidafite umumaro bisenye mu izina rya Yesu. Iri jambo uraryumva wese, hagira aho rimugeza, hagira ibyo rihindura mu izina rya Yesu, rimubere icyitegererezo, kubera ko riratubwiye ngo Uwiteka ntabwo azigera yumva inkozi z'ibibi. Haranira kuba umukiranutsi kugira ngo Yesu azakumve, kandi uharanire kugira ngo Uwiteka akwandukure mu gitabo cy'abarimbuka, ahubwo akwandike mu gitabo cy'abakiranutsi. Kandi uharanire kugira ngo umwenda wawe udatokorwa, kandi niba uzi ko wanatokowe, wubarare usaba Imana imbabazi kugira ngo umwambaro wawe wongere uke. Hereza abantu bawe imbaraga, abashaka agakiza ukabahe, abashaka imbaraga na Mwuka Wera ubitange, abashaka Yesu kuguma kuri wowe ubibahe, ubongerere intege mu rugendo. Urakoze kubikore kwibasha, ni mu izina rya Yesu. Amen.